Parike Patrick ubasuhuza, nifuzaga ko uno munsi nanone twakora indirimbo gakoni k'abakobwa, indirimbo ya Mavenge Sud. So ni indirimbo nakoreye aranjoma nayo mu manota atatu gusa asanzwe, do, sol na ra. Ni ariko ikabamo tuno tuntu, ndumva hari abantu twagiye tutwigana byo gucuranga imirya ibiri. Nkuko nabivugaga iba modo na so do so, noneho mu bitero nkumbuye muri refrain niho, kuri refrain niho ujya kuri ra ukagaruka kuri do ukajya kuri so ukagaruka kuri do. Oh nkumbuye rya nseko yawe, undi yawe undi iyo usekeye twicaranye. Oh nkumbuye amagambo yawe ibitero byose bikora kimwe, ni gutya. Gakoni k'abakobwa kamwe gatakara nibatayo, bagatinzwa no kugashaka ngo amaherezo badashirwa bakabonye. Gakoni k'abakobwa iribagiza uri umwana w'ingenzi, cyo ngenzi cyo tambukuze neza n'abatakuzi baze kukureba. Oh nkumbuye rofure wihita ujya kurira ya nseko yawe, undi iyo nseke twicaranye. Iyi ndirimbo ikintu kimwe ishobora kuba ifite ibitero kimwe, bibiri, bitatu, bine, bitanu, bitandatu, birindwi, ariko nayikozemo ibitero bine. Hari ibitero bibiri nagiye negeranya kugira ngo ibe ngufi, kuko iyi ndirimbo ari ndende, hari ubwigorane. Ibyo nateranyije rero ni nk'icya kabiri n'icya gatatu. Nabiteranyije bibi icya kabiri, noneho icya kane n'icya gatanu mbigira icya gatatu, icya gatanu n'icya gatandatu mbigira icya kane. So ibyo ngibyo rero ni aranjoma nagiye nikorera, gusa amagambo yose waba uyizimo ino ndirimbo ya Mavenge Sud ya kera, ngira ngo yasohotse muri za 1978, waba uyizi, nzi ko amagambo yose ayumvamo, wenda si ntibibe igitero nk'uko abizi. So rero ikintu kigoyemo muri cyo ni ka intro. Intro rero urafata umurya wa gatanu n'uwa mbere hano ufate, ufashe do, urafata inota rya do ryose, hanyuma wongereho aka gahera, hanyuma ucurangane imirya ibiri. Urafata agahera uhita ufatisha n'uru rutoki ukureho aho rwari rufashe hano, urufatisha nanone ku murya wa mbere, ucurange urekure wongere ucurange noneho inota rya do. Gakoni k'abakobwa kamwe gatakara nibatayo, noneho utugeze kuri sol, uracuranga sol, nushaka agahera, agahera wakabaye ushyiraho, uragafatisha umurya wa kabiri. Intro nako nacuranzemo, mbese ni nko gucuranga gakoni k'abakobwa iribagiza uri umwana w'ingenzi, mu buryo bwumvikanamo amanota.
ni ibi rero nakoze. Nakoze ka intro nako ngako. Nongere ngasubiremo ngenda gake. Iyi mirya ibiri ubundi ahanini ni iyi mirya igenda igaruka, aho kuyifata kuyifata bikaba ari byo bitandukanye. Iyi mirya ibiri kaba ari nk'ako ngako ubaye ugiye gucuranga imirya udafashe inota. Ngira ngo rero aka kabonetse, reka nongere ngakore gake, noneho nibirangira ducuranga indirimbo yose. Kaza mu gutangira n'intro, kakaza kakaba na bridge hagati y'igitero na refrain. Hano buri hagati y'igitero na refrain ugashyiramo aka. Bagashirwa bakabonye hambere ubwo duherukanye, nasigaranye umunezero w'imico nagusanganye, burya nasanze urumunyarwa andakazi. Nkumbuye irya nseko yawe undi yusekeye twicaranye, o nkumbuye amagambo yawe amwe wambwiye duyu bwa mbere. Thank you.
nseko yawe undi usekeye twicaranye nkumbu ya magambo yawe amwe wambwiye duye bwa mbere tega amatwi mucyo w'imanzi rebero ryacu ryabakubyaye n'abazaba gusanga bazagusanga n'umuco nyarwanda jyewe icyo nkwisabira komera ukomeza umuco w'iwanyu n'abazaba gusanga bazagusanga n'umuco nyarwanda kazi nkumbuirya nseko yawe nkundiyo nsekeye twicaranye nkumbu ya magambo yawe amwe wambwiye duhuye ubwa mbere nseko yawe nundi usekeye twicaranye nkumbu ya magambo yawe amwe wambwiye duhuye ubwa mbere ibyo ngibyo nakwereka ku ndirimbo gakondo k'abakobwa wagira ikibazo wambaza wamvugisha n'abandi kandi bashaka ko dukorana nabo bamvugisha tukabikora. Ciao ciao ya Repareke Patrick.